Hello, hello bavandimwe, this is Tessy. And Nana. Turabakiriye, turasuhuje, twongeye kubaha ikaze, tubasuhuza abakunzi bacu. Turabishimiye aho muri cyane. hose, Imana ibahe umugisha. Dushimira abantu mukomeje kutwitaho, Amashare, amashare, subscribe, amacomment. Comment. Sha, ni ukuri turabashimiye Turabakunda byimazeyo, cyane, turabakunda byimazeyo. cyane. Imana ikomeze ibahe umugisha, mukomeze mugire uwo mutima w'urukundo. Wo kudukunda cyane. Cyane cyane, bakomeze badukunde cyane, niko kwiza, mudushigikire muri zose. Rero uyu mwanya turakomeza twibutsa abantu bafite amakwe, abageni, abantu bakeneye kurushinga. Ariko wowe unyura mugeni ukuntu yari yambaye neza. Cyane, bongere mutugane, twebwe twambika abageni. Ushaka bagasa gusa neza, neza. Ushaka kwambara ubukwe ukaberwa, buryoshye. Ushaka ko ubukwe bwawe buba bufite vibe, vibe. Buryoshye, bumeze neza. Twebwe turahakubereye. Turahari ku bwawe. Kugira ngo turyoshye ubukwe bwawe. Kugira ngo ibintu byawe muduhe bigende neza. akazi, mureke kutwima akazi wa Cyane. Muduhe akazi, ni ukuri muza mutanga akazi, niko kwiza, kugira ngo n'ibintu byanyu birusheho kuba byiza. Kugenda neza. Kugenda neza cyane. Rero dukomeje kubaha ikaze, abafite ubwo bukwe batwandikire kuri iyo nimero iri hasi, batubwire. Tubafashe kuri iyo serivisi. Yego. Murakoze cyane. Uyu munsi rero na bimeze biteze? Uyu munsi ni sawa. Uyu munsi bimeze neza. Icyumweru cyagenze neza. Se yako nambona nta morale ufite? Ndayifite ya. Ah, nyamara ko ndabona ntazi. Oya, mfite morale nyinshi cyane. Ni ugucangamuka, cangamuka. Cangamuka, nce mu mutima. Uce mu mutima, mugane wa mukobwa ngo mujye muca. Muze muca mu mitima. Mujye muca mu mitima. Ni ukuvuga rero uyu munsi twaje kuganira kuri ba mama. Ba mama wacu, ba mama ba batubyaye sha. Mabukwe. Batubyariye abagabo. Batubyariye abagabo. Uyu munsi nibo twaje kuganiraho. Twaje ngo tuje inama abakecuru ba mabukwe, baze bicare. Baze bicare. Kandi bazadutera na comment, batubwire. Batubwire uko batwandikire, bimeze. Batubwire naho bitagenda, nk'ukuntu abakazana batwandikiye. Yego. Batubwira batubwiye amakuru. Akabanza mbaririmbira akaririmbo ariko. Ah, umuhanzi aratangiye aho. Hari akaririmbo nshaka kuririmbira umuvandimwe watwohereje iriya message. Iriya message. Eh? Iriya message tugiye kuvuga mu kanya ivuga ngo uzatungira kuri uwo musozi utuyeho, uzagubwa neza mu maso y'abatabishaka, abakubita agatoki ku kandi ngo bazakwica, abakuvuma umunsi ukira ngo bazakuvuma, abakuvuga bakanabeshya ngo baragusebya, bose bose bazaruhira ubusa. Abo bose bazagusiga uhagaze, bazaruhira ubusa, bazagusiga uhagaze. Aka karimo ni akatewe. Akandi gatero ryari mabone ngo Imana ngo igihe ngo igisi bakari bafukuye akandi. Imana isiba akayira yafukuye akandi, abakwanga bakagutega iminsi ngo uzapfa, humura ntacyo uzaba, ntabwo uzaba kuko abanzi bawe babishaka, humura ntacyo uzaba, ntabwo bizaba nk'uko abanzi bawe babishaka, bazaruhira ubusa, izagusiga uhagaze. Wow. Faya. Rero umuntu wari wareze akaririmbo ka Theo. Yewe, wakumvishije ya. Nizere ko waguwe neza, akaririmbo kagushimishije. Yafashijwe. Uze wandika no muri comment tumenye ko kakugezeho neza. Kagufashije cyane. Murakoze cyane. Uyu munsi rero, Guess Mana what? yanjye, ni ukuvuga ngo nawo noneho abakunzi bacu bazatwandikiraga inbox, umuntu asigaye aza kuvuga hano true story, bakagira ngo ngo abantu ngo bahinze. Bahimbye, oya. Murabizi ko twebwe tuba tuvuga ku miryango. Ku miryango ni biri real. Tukavuga ibintu bitera amakimbirane mu muryango, ariko kandi tukanagenda tuvuga twese tugirane inama, dufatanya kubaka umuryango, dukure ikibi mu muryango, twimakaze icyiza. Njye niko nibyo byiza, ni nabyo umuntu yakwifuza. Umuvandimwe wacu yatwandikiye atubwira ukuntu ubushize twakoze ikiganiro cy'abakazana, ukuntu cy'abakazana abakazana bari gufata ba nyirabukwe nabi. Nabi. Umukazana amwe yamatwandikiye ati mureke Ati, mureke aho nanjye ngaho, mbabwire amakuru. Mureke aho ngaho. Ati umukwirirwa muvuga ngo abakazana, ati abakecuru nabo ko batumereye nabi. Ko batuzengereje. Sibyo? Ba mabukwe nabo ko batatworoheye. Ko n'abatoroshye. Abantu rwose babana na ba mabukwe, ni ukuri mugende mworoherane, nicyo twavuga. Umwuka Wera agenda abaganirize Oya pe. rwose bagende babane neza. Wa mukecuru bagende borohere bakazana. Cyane, ni ukuri. Bakunde. Ni ukuvuga ngo uwo mwana yatubwiye true story yiwe, atubwira ukuntu Nyina ko atagira imbabazi. abana na nyirabukwe. Sibyo? Bakoze ubukwe n'umugabo wiwe, arangije amaze kubyara kabiri, umuhungu azana mama wiwe na barumuna biwe, barumuna b'umuhungu na bashiki b'umuhungu. Murabizi mu muco yacu ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe pe. Bisanzwe ku bana. Urumva? Ariko ikibazo barabana, ariko ikibazo cyaje kuba, mbona njyewe cyane amakosa nkashinja umugabo. Niba Umugabo. udashobora kwicaza, kubera ko urwo rugo rwari rujemo abagore benshi, rujemo Abantu benshi. bashiki be batatu, Abantu utamenyereye. hajemo mama wiwe, Uri umwana hajemo w'umugeni. barumuna be babiri n'umugeni, bisanze bose muri iyo nzu n'umugore wiwe. Ntiyicaze ngo afate inshingano nk'umupapa, nk'umugabo, nk'umutwe w'urugo, ngo aganirize Aganirize ba bantu yazanye. Baba famille biwe, n'umugore bashiki biwe, wiwe. Urumva? na barumuna be. Ugasanga aricecekeye nk'aho ari ibintu bisanzwe, ugasanga noneho abari mu nzu batangiye guhangana, ko biragaruka ku mukobwa. Ku mukobwa. Urumva? Bikamuvuna. Noneho umugabo nawe agasanga byararenze, ntari kumenya aho afatira. Urumva? Ugasanga biragoranye. Uwo mwana aratubwira ukuntu agirana ikibazo na nyirabukwe, mbese babana n'uko mu nzu n'abaramukazi biwe n'abaramu be, ariko Ntibashaka kuvugana. nta kintu bajya bamufasha. Yaba atwite, yaba atwite, yaba adatwite, yaba yabyaye. Urumva abo bana agafata b'abakobwa indahekana zose wenyine. Bakaja ku matelefone mu byumba. Bakabyuka bakanywa icyayi yatetse. Cyane. Ni ukuvuga ngo umukobwa niwe ubyuka, uwo mudamu arabyuka agakoropa ahantu banari, noneho iho nta nubwo bagira abakozi. Akabyuka agakoropa, akoza, Akoza, agateka. agafura, yamara guteka icyayi, baramukazi be bakava ku matelefone, murabizi za WhatsApp zateye, Bakaza twese akanywa turabizi icyayi, abakobwa b'iyi minsi. Bakagenda bagafata, bakaza bakarya, bagafata icyayi bakakinywa, barangiza bakisubirira mu byumba, bakaja kuri za WhatsApp. Urumva? Mbese umukazana ni nk'aho ari umucakara, ni nk'aho ari we mukozi mu rugo na mama wabo. Umwana w'umukobwa yagira ngo avuga ati: "Yemwe se mwebwe ni ukuryama gusa, Nta ni kindi. telefone, ntimwaza ngo dufatanye?" Bakamwihorera. Yagira ngo avuge, nyirabukwe ati: "Reka reka, tukazuduhiriza abana, nabo bazaruha barageze mu ngo zabo." Mukecuru we! Mukecuru. Byagenze gute? Bazaruha, none se ni umupagasi wazanye? Ni umukozi wazanye mu rugo. Ni ukuri ni ikibazo pe. Noneho Mukazana. Yagira ngo arabwira umugabo we ati: "Jewe chéri, ndarushe rwose." Wowe se ngo mbigenze gute? Umugabo Oya, umugabo akavuga ngo ya ngo none se urumva nabigenza gute? Umugabo abwira umugore. Ngo none se ngo None se ndata ngo chéri. bashiki banje hanze, ngo ndata mama hanze, ngo ndata barumuna banje Bwihangane hanze. nta kundi, cyangwa uze Oya. ushaka umuntu ngo aze agufashe. Ibyo si cyo gisubizo. Ufite inkumi mu Ni nzu, ukuri pe, ufite hari inkumi mu abasore mu nzu. nzu. Niba njyewe ibyo bintu rwose byambabaje cyane. Nanjye byambabaje Urumva? pe. Kandi bino bintu bifite amakimbirane menshi mu miryango, turabizi. Urumva? Ugasanga haviriyemo kutumvikana, umugabo n'umugore bagashwana neza bitewe na famille. Bitewe n'umuryango. Bitewe n'umuryango, kandi ntari bunafate n'uwo muryango ngo awujane mu yindi nzu ngo awukodeshereze. Oya, ntibikunda. Bagomba kubana mu nzu. Ariko se niba bagomba kubana mu nzu, nta mahoro yaba mu nzu? Sibyo? Kubera ko abantu batakwiga kubana ngo babane neza Ngo mu ubane nzu. neza. Nk'umuntu w'umukobwa urifata, ukaryama, muramukazi wawe ari mu kazi wenyine. Ahubwo nta n'abantu bagira isoni. Ugategereza nyine. Ugategereza, ukazuzuka gusa, nta n'umukozi afite. Ngabyikorere. Ngo se ngo si urugo rwiwe? Ngo se ngo yabyikorere. Ngo natabikora ngo abyihorere. Ngo nanjye nigera mu rwanjye ngo nzabyikorera. Ibyo bintu ni umuco mubi, kandi ibyo ubiba wa mukobwa we, Nibyo uzasarura. ndakubwiza ukuri, nawe niko bazabigenza. Nawe aho uzashaka, baramukazi bawe nuko bazagutwara. Niko bizakugendekera. Ni ukuvuga rero uba uri kwihemukira Ese wenyine. ubundi uje kuba kwa muramukazi wawe iyo ugiye iwanyu? Oya, Uteka niba utanahabaye, ese kuki muramukazi wawe mutamufata nka murumuna wanyu cyangwa mukuru wanyu? Ngo mukundane. Kuko aba yajega muri uwo muryango. Ahubwo biterwa na mupapa. Njyewe mbona rwose agasuzuguro n'ubundi, kuvuga ngo famille isuzugura umugore, biterwa n'umugabo wiwe. Cyane. Kuko umugabo yakubahishije muri famille yabo, ni ukuvuga ngo ni ngombwa ngo bakubahe. Ariko umugabo yagusuzuguje nyine baragusuzugura. Baragusuzugura. Urumva? Baragusuzugura kuko umugabo yakwicaje, akicaza n'abo barumuna be, akababwira ati: "Dore nta mukozi uri mu nzu, umugore wanjye ntabwo ari umukozi, mwese mufatanye." Urumva, mufatanye akazi mukora, kuko n'ubundi niyo yaba ari kwa nyina, n'ubundi nabwo arakora. N'ubundi ntabwo aba yicaye ngo areke gukora. Urumva, ese nkawe wowe mukecuru uvuga ngo abana bawe ntibavunika, ngo bazavunika barageze mu rugo iwe, oya, iwawe ntabwo bajya bakora. Yego da, ntabwo iwawe ntabwo bakoraga. Ese ubundi abavunikira ndi? Si mwebwe muba mwuzuye Si inzu? we si uri kwikorera. Ni ukuvuga ngo usanze umwana w'umugeni ari wenyine, abyaye rimwe, warangiza ukavuga ngo ntaje mu gikoni, ngo oya, ngo ntabavunikira, ngo ntavunika, aravunikira abandi ko abana bawe aribo buzuye mu nzu. Sibyo rata. Niko kuri. Urumva, kuragumura abana. Arafasha abana be, murinjiye mu nzu mwese, ngo abana ntibahaguruka, ngo mukazanahaguruke, ngo baravunikira nde? Kandi noneho ntibanafatanye, bakamwihorera ngo ariwe uvunika, aravunikira nde? Ahubwo umukecuru akaja mu mutwe y'abana. Ibyo uwo mukecuru. Hari abagore b'amahimba, abakecuru b'amahimba, ngo muze mumureka ngo akore, akora umupagani. Ngo none se ngo si mu wiwe? Ngo muze mumureka. Ngo mumwihorere ngo akore. Ngiyo akoze. Ni ukuvuga ngo ni ukuri ibintu birakomeye pe, sibyo? Uwo mwana yatubwiye agahinda ke, avuga ukuntu atakicambara umwenda we. Oya, ngo arambara umwenda, ngo azagura umwenda, umugabo ajya amugura umwenda, nyabuka aradasinziriye. Akabura amahoro. Akabura amahoro. Iwe ni ukwambara rishe, ni ukwambara superi, mbese wagura umwenda, wagura urukweto, wagura ishakoshi, umutima ugahagarara. Ese abakecuru bazafumbira? Noneho nanjye nta nkweto nkigira, noneho nanjye nta mwenda nkigira. Kubera iki? Yabonye waguze. Ese umugabo azaza agura umugore, umutima uhagarare? Uhagarare ku mukazana wawe. Abakecuru bazabafuhira abana babo, wagira ngo bigende gute? Mbanze mbaze ubundi we mabukwe, kuko tuvuga kuri ba mabukwe, uyu mukecuru ufuhira umukazana wiwe, wowe wari umwana wawe. Wamufuhira? Wafuha, wavuga ngo umwana wanjye yambaye neza, ukamubura amahoro. Ukabura amahoro. Ariko ni urwango, ni uko utamukunda. Ukaza wumva ubabaye ngo umugabo wawe ngo yamwambitse. Ngo yamwambitse. Umukwe wawe yamwambitse. Cyangwa ngo nzangira ngo icyiza ni uko umukazana yambara neza cyane, ntiyambara ubusa, ase neza. Ase neza, avuga ati wawu. Niki cabaye? Kandi tesika mubwire kiraganje naraka, kandi kabwiye kino kintu ntibakakubesha, ni nyoko w'ubukwe atagukunze, tiyo kwanga gukundira abana. Ntibishoboka icoco rwose. Nkunda abana b'umwana wanjye atagukunda. Ni ikintu maze kubona. Ukanyanga maze ukankundira abana. Oya, ntabwo bishoboka. Kandi reka nkubwire, uriya mwana yavuze nyirabukwe noneho ntagire imbabazi yeme. Ariko ese mukecuru, ubwo nkawe wowe uza kuza kwicara ku muhungu wawe nta mbabazi ugira z'abuzukuru bawe, ko ntibaje kuba ikigaragaza? Hajya byita gute? Ni ukuri simbizi, nabuze naje ikindi kirimi nakoresha. Urumva, ni ukuvuga ngo uraje nta mbabazi ugira, tushaka kwikoza umwuzukuru, wamubwira ati mama mfashe umwana, ngo yaye, ngo naje nareze abanje, ngo nawe urere abanje. Hari wavuze uje sinzafata abana, ngo ahubwo ni ugushakira umukozi akazabafata. Aho shakira umukozi ariko utari mu wanje, ugume mu rugo rwawe. Urumva, shakira umukozi ugume mu rugo rwawe. Niba waje kuba mu wanje, emera ko uri umubyeyi, sibyo? Umukecuru utagira imbabazi ukaza kubana n'umuhungu n'umukazana, urumva utabasha kukigerageza. Udashobora gukura ku kiriri. Yeme, ariko ibintu byagenze gute? Bakora cesarienne, bakakubaga wagiye kubyara, nyoko akamafata inzira akamagenda, bakubwira ngo atazakubwira ku kiriri, nurangiza gukira umaze gukomera, yongere kandi ashogoshore yimena. Ukaba wanamubwira ati reka mbanze nzara. Ngo yaye, mfite urugendo. Mfite urugendo, naje mfite urugo rwanje. Uko ari umwana wawe wabikora? Ubwo ni ubupagani. Umwana wawe yaje mu bitaro bakamukorera cesarienne, ukamusiga ari mu bitaro, ntunarinde ngo abanze akomereho gatoya. Kandi gatesi hari n'amaboko bagira amahimbaga, wahamagaraga mama wawe ugahamagara nyina mpari. Ugahamagara nyina mpari. Kandi wowe nta cyo wamufasha, ushaka kumuvuna gusa, ariko wahamagara mama kuko mama w'umuntu ntiyokora ico kintu yo gufasha. Njye mbona nawe abakecuru bameze gutyo nta bukristo baba bafite. Kandi baraza umupagani. Ni ukuri nta mukristo, nta n'umukristo wakora ibyo bintu. Ubwo rwango rugezaho. Umwana wawe yarashatswe, ni umukazana wawe ntatiteze kuja, ni umugore w'umuhungu wawe, Ugashaka kubuza urugo rw'umwana wawe amahoro. Ushaka kurusenya Kubera wenyine. ko erega iyo wazanyemo ako kajagari, ntabwo umuhungu wawe agira amahoro, nta nubwo yumvikana Ntabwo n'umukazana nta wawe. n'urukundo ruba ruhari. Ese uzi unezezwa Rurajagaraza. n'uko bahora mu nduru? Mu nduru bahora batongana. Ese ikikune umuntu nk'umukecuru umeze gutyo azanezezwa n'uko bavuga ngo uriya mukazana ntiyumvikana na nyirabukwe, Yego we. ntiyumvikana na baramukazi Cyangwa biwe? ujya wishima kubera ko umukazana ahora arira? Ibyo bikunguka hehe? Bigende kubera iki? Erega ayo marira urira uriza umwana w'abandi, nawe abawe bazayabarisha. Cyane. Niko bimeze. Nawe ayabawe bazarira. Ni ukuvuga ngo ibyo biba nibyo Ibyo uzasarura. Usarura. Niba wifuriza umukazana wawe bibi, abana bawe naho bazashaka bagombe bahure nabyo. Cyane. Cyane rwose. Abagore abanuza ababyeyi b'abanyamahimba baza bagora. Ese numvishije umukecuru utagira imbabazi gano turiho yabona Mabukwe. Mabukwe utagira imbabazi, yabona umuhungu araje akama akwaka umwana. Umva kuraba cyo ukamukoropa, ukoza n'umwana agaba umugongo, umwana akararira, waza umubwira ati: "Mukecuru, uko ndi wamfashe umwana," ngo yaye, ngo umwana we yananiye, akakwihorera. Yakumva umuhungu we arakubise igipanga, akamaze gipanga, ngo mama wanje. Akaba amutera mahimba we. Mahimba we. Ukaba umuterura ngaho ku mugongo, kandi umuhungu yakwinjira ukamutangira kuriha, ukaniha umuhungu akaba: "Mama, wiriwe ute?" "Ndarushe." Umwana we yananiye. Ayo mahimba tuzaja mu ijuru, tuzaryumvira mu matangazo. Kandi kuriya baba bari kubona ko ari amahimba. Yego we, ayo mahimba. Kuko ikintu amaze kubona, nta mwana uziberwa umubyeyi. Noneho umuhungu, hari abakecuru bazi bagira amahimba ashobora kwihisha. Kwihisha. Wiki umugore yagera iriya yabwira umugabo ati: "Chéri, uko ni woza ubwira mama wawe, woza ubwira mama wawe mwafashe n'umwana." Nyina ati ise, umuhungu ati: "Ngwi gute? Kandi mama waje buri mugoroba azamo anahetse umwana." Ariwe usanga yamuhetse. Mama buri munsi uri ku mwana n'ibiki n'ibiki. Abo bakecuru faya. Faya faya. Faya rwose. Turanetererije. Ni ukuri abakecuru bagira ayo mahimba. Ni amahimba tesi. Imana igenda ibasange. Ukavuga ati: "Yewe," ngo n'abandi numvishije bamuheza ibyo narya ngo Akaba yanga kurya yaya wanje, akaba avuga ngo arahaze. Ndahaze. Ndahaze, umuhungu we ataraza. Ataraza. Umuhungu yakwinjira akaja kumureba ati: "Se mama, wariye se?" Ngo ndya, ngo umugore wawe yomba ibiryo. Ngo bateguye se? Ngo oya, ngo yomba ibiryo, ngo ntabyo yampaye, ngo na saa sita sinariye. Na saa sita sinariye. Faya. Mu izina rya Yesu. Izo karande zo gushaka gusenyera umwana wawe, ukubyo ni ibiki? Urumva umuhungu ngaho, kandi ga nyina w'umuntu arakomeye. Arakomeye. Keraga umujinya, kera ukaba waje ngo bimye nyina ibiryo, induru. Induru ikaba. Sibyo? Ni ukuri abantu bagende bihanganirane. Ayo mahimba mugende babane neza, mureke muze mureka amahimba ba mama. Kandi mugende mugire imbabazi. Niba utanazigize, gumi wawe. Gumi wawe. Wiza gutera cyane akavuyo mu rugo. Urumva, kandi ga niba utanafite n'izo mbabazi, basiga agira amahoro, utuze. Yewe, iceceka. Ni uko niba waje mu rugo rw'umuhungu, menya ko waje mu rugo rw'umuhungu, ntabwo waje si mu rugo rwawe, sibyo? Nyir'urugo arahari. Ntabwo kuyobora. Urumva, ntabwo uzaza ngo wigire umuyobozi nk'uko wayoboraga mu rugo rwawe, ntibikunda, kuko abagore babiri ntibazaba abayobozi. Ntabwo zoshoboka. Twabana ariko ntitwaba abayobozi twese. Urumva? Birasaba ko ucisha make. Ubwira ngo wabwira ngo umukozi iti: "Kora iki," nyoko bukanzu ngo yaye, ngo ubanze ureke, ngo reka ibyo ngibyo, ukora bino. Teka ibi, ngo ya. Oya. Teka Ngo ibi. teka ibi ngibi. Gutese. Uraje ufashe bwa buyobozi wagiraga mu rugo rwawe, nawe uje no gutegeka mu rugo rw'umuhungu. Namara umugore wiwe akora iki? Bigende gute? Ibyo zose bizana amakimbirane. Cyangwa abahungu baza baheza ba mama amafaranga ngo bahahire. Yewe, noneho uriya mwana yatubwiye ati: "Ikindi rero, igitangaza nahuye naco, ngo ntaza ahaha." Nimuze mutubwire none. Amafaranga, ngo umuhungu yazana amafaranga akamavuga ngo nyina, hari abakecuru baba barigize ibishegabo, barigize nk'abagabo mu nzu, bakababwira umuhungu wiwe ngo ntazi guhaha, ngo aza yica ibintu nabi. Mukecuru uko ntiwokoroha ya. Niko yaya we. Uyu mukecuru ntiyokoroha ngo worohe. Ngo ntuzi guhaha. Ngo ntuzi guhaha. Uzi umenya guhaha gute? Kamanze mvuge, ubundi wowe wa mugabo we uja gushaka umugore, uyu mugore umushaka iki? Aba ari uruhinja se wazanye? Ni uruhinja wazanye se? Wazanye bébé, wazanye pinja pa. Waza umujana aho uzi ko ari bébé. Pinja. Niba ubona umugore wawe adashobora no kuja guhahira urugo rwiwe, waza umutwara hehe? Ugaheza mama amafaranga ujye guhaha. Ngo naje guhaha, ngo ya, ngo chéri wihangane, ngo mama ngo niwe uzi guhaha, niwe uzi guhaha, wamujana. Buriya ngo wa mukecuru ngo uri kumubaza guhaha. Kubera ko utabanje ngo ureke abanze kubana na mama wawe. Abanza aguhahire, sibyo? Noneho nurangiza uzabone kuja gushaka nyuma. Sibyo? Wowe mugabo ni wowe ufite amafuti. Pe. Ni wowe Kuko uteza niwe ugomba amakimbirane kubahisha mu rugo umugore. rwawe, urumva? Ah, ah, niwe ugomba kubahisha umugore. Cyane. Akamuhesha agaciro. Kuko ni ukuri kuraja guhusha guhagaheza mama wawe ngo ariwe uhaha, None tesi. ngo niwe uzi kujera, none azakujerera kugeza Si byo. ryari? Oya, ko ni agasuzuguro Ni rwose. agasuzuguro. None hari n'ikindi yanavuze, uwo mumama aravuga ngo iwe bazaje mu nama bakamuheza, ngo nta gitekerezo afite cyo kuvuga. Ayo we, umva, uranyibukije. Urumva, uranyibukije abakecuru. Ni ukuri abakecuru ba mabukwe. Ba mabukwe. Tuje kubabwira. Turababujije. Uwiteka agenda abasange. Abasanga bagende. Kamere mugira mbi. Izina Umugabo rya Yesu. araryamye n'umukazana wawe. Yewe. Umuhungu wawe Mwirigwanye, araryamye. murabana. Yirigwanye, umugabo yatashe nijoro, umuhungu yatashe nijoro, bagiye Avuye mu kuryama kazi. nijoro, bigeze saa 11 za mu gitondo, uba muri urwo rugo ntaho uri kuja. Saa 11 za mu gitondo ukamuja ku muryango ngo niko, ngo mwana wa Niko pa. ngo vyuka ngo tuganire. Reka Ndagushaka. tuvugane. Mahimba we. Faya. Mukecuru, faya. Izina rya Yesu. Iwe, mu izina Urafatanyije. rya Yesu, niko. Planetaraje. Ngo uramushaka saa 11, urumva utari inkunguzi? Mubana mwirigwanye. Ni ukuri uriya mukecuru ni inkunguzi. Ni inkunguzi pe. Urumva? Jesus. Kuraje ku cyumba cy'umukazana saa 11 za mu gitondo, nta gahunda ufite, Mwirigwanye. ntaho uri kuja. Murabana. Urumva? Ese utegereje bugaca azogutwara iki mawe? Ngo mbase kubwire, si saa 11 gusa. Baza batarama mu nzu, bamara kurya, bagiye kuryama, akaba agenda agakomanga, ngo ngwino tuvugane, ngo bizina nibagiye kubwira. Kandi bari kumwe. Bari kumwe. Birirwanye. Kandi baje kuvuganaga, akamutwara hanze ngo tugende abandi batumva, ngo umugore gatumva. Ayi, Hey! ni ukuri. Ayi. Ni ukuri, Imana igenda igusange. Fire. Mukecuru mabukwe, Imana igenda igusange. Igusure pe. Ubwo ni ubukunguzi kuja Yewe. gukomanga ku cyumba cy'umuhungu wawe saa 11 Ngo kandi mushaka. ntaho uri kuja, ntabwo warwaye byibura ngo uvuge ngo warembye, sibyo? Kuva wose ngo uraje, kandi ngo yarangiza akamatera agatebe hariya hirya Hirya, muri hirya, veranda, hirya. ngo aho umugore gatumva. Batumvaga. Ngo ngwino tugende, hari umugore wawe. Ariko naje aho ngaye umugabo none. Mahimba we. Ah, uwo mugabo akagenda. Uriya mugabo niba abantu Ayi. bavuga ngo Ngo ni abahungu. Ba mama wabo. Abamama wabo. Ash. Reka nkoreshe ikiganiro cyiza. Reka dukoreshe iyo mvuga kuko Hari murayumva. abantu bavuze ngo ese hari umukecuru umwe twaganiriye, ngo ese ko ninde utari umuhungu wa nyina? Oyaye, hari abakabya, urumva? Uwo mugabo nawe Kandi ni tesi. uwa mama we. Kandi Urumva? ntituvuze ngo umwanga w'ababyeyi bawe. Oya pe. Natwe Sibyo. twarabyaye. Erega hari ikintu muza mwizana amakimbirane mwenyine mu rugo, ugatuma mugenzi wawe agira umutima mubi. Ego. Sibyo? Ibintu byo kuvuga ngo urabana na mama, nta kibazo kubana na mama pe, kubana na mama nta kibazo. Yego, ariko Ariko mubane urakomanga neza. saa 11, saa 12, ngo nabyuke muvugane, ntahari kuja, nawe ntawe uri kuja, si umuntu wapfuye, ntiyarwaye ngo arembe, sibyo? Ese nk'ayo mabanga uba uje kuvugana na mama wawe, urabona atari wa mugabo, urabona atari kwitera amakimbirane Ni wenyine amakimbirane. mu rugo, utari kwitera ikibazo, ukomeje kwiherera iriya hirya Iriya hirya ngo umugabo ngo atumva. muvugane, ngo umugore atumva. Ubundi wenda. Uhamagaje inama ya famille, uyizanye mu wanjye. Nurangiza ngo umpeze ngo sinumve ngo inama ngo ya Ngo numve famille inama. ngo wayizanye iki We mu ngewe wanjye? ntacyo cyo kuvuga. Cyangwa ukamubwira ngo chéri, ngo tugende, ariko ntihagire ikintu na kimwe uvuga. Wamuceceka. Ngo niyo ngo wumva ngo bari kukuvugaho, ngo ari comment ushaka gutera, Muceceke ngo rwose. ntabwo wemerewe kuvuga. Ndi igipfu se? Cyangwa ubundi ba mukecuru, ba mabukwe, akamabura amahoro uri kumwe n'umugabo. Nicana niyo mpamvu kazaza kukuzutsa. Hey, fire. Hari n'umwana wambwiye ku manywa ngo iyo bapfuye kuba basanga bagiye kwirambika, ni ikibazo. Nyirabukwe ntabwo bikunda. Akabahagama. Urumva, akaba akomeza agakomanga buri kanya, buri kanya, mwana wa ngwino ndagushaka, mwana wa neza, ngo bakabura amahoro. Zabagendekeye gute? Ntibigikunda, ntawe uruhuka ku manywa. Byabagendekeye gute? Iryo fuha ngo ni ukuvuga ngo aramera, ngo umukazana we ngo azaza amera neza, ngo agomba kumuhahaza agakamera nabi. Abo ni abadayimoni. Ni abadayimoni pe. Ni abazimu. Ni ba bandi bavuze ngo niba bakihajya. No kubakecura. Ni ukubakecura. No kubakecura pe. Urumva, abo ni abadayimoni pe. Kandi turi Izo utuntu. karande rwose, ashobora kukubwira, akakubwira ngo se ngo twege igihe cyacu ko tutaruhukaga, n'ico gihe nyine. Sibyo? Ntabwo ari cyo cy'iki gihe, mama, sibyo? Heza umukazana wawe amahoro, ni umubyeyi nawe akubera umwana. Si tuvuze ngo abakazana bose ni perfect, oya. Sibyo? Ariko byibura gerageza ku ruhande rwawe ukiranuke. Ukiranuke. Ube umubyeyi. Noneho uwo mukobwa azakunanira, ariko byibura W'umubyeyi mu rugo. Uzi, ariko uzi ko ibyo bintu bituma n'umuhungu agira pressure, Agira. agahangayika. Uzi kuvuga ngo ari kumwe n'umugore utavugana na nyina, ntavugane na barumuna be, no. Kandi bazi ko uwo mumama aravuze ngo amaze umwaka. Ntavugisha bari mu kazi be, barimo ntibavugana na nyina na sebukwe. Noneho barangiza kuri telefone, nyirabukwe akamuhamagara umugabo wiwe, bakamuhavugana isaha yose, habe no kuvuga ngo avugishe. Ese iyo kamera ni bwoko ki? Iyo kamera ni Urumva? Na bashiki b'umugabo bagahamagara umugabo. Umusaza wabo. Umusaza wabo. Ntibavugishe Bavugishe umukazana umukazana. wabo, bakaba barakara gusa. Barakara rimwe. Ntibamuvugishe mu nzu, baza mu nzu bakaba Oya. bigira Noneho intare. ikintu gitangaje, okay, sinabuze uko muzita, bataje banatukanye. Umukecuru ni mabukwe, akaja gutuka umukazana hanze. None se yareka kumutuka gute? Akajya kumusebya hanze. Erega iyo atamukunze agomba kumutuka, siko bimeze se? Ibaze kuja gutuka umugore umwana wawe. Ni ukuvuga ngo iyo batagukunze nyine bagomba kukuvuga hanze, bakakuvuga nabi. None se wamara umwaka utavugana na nyokobukwe, akageza mu nzu akagutaka ukiriri waraye wabyaye, akanga ugiye kuja kubyara, Ugiye ubura kubyara. icyumweru kimwe ngo ubyare kandi azi kubagwa, Ubagwa. akanga, agomba kugenda avuga ko ari we shyano. Rero abakecuru, mugende mukizwe Mugende rwose. mukizwe, mucishe Niba make, wemeye ko mutuze. umuhungu wawe ashaka muri uwo muryango, ashaka uwo mwana, kunda umukazana wawe Mukunde. nk'uko ukunda umwana wawe, Cyane. kuko n'ubundi ntawe ateze kujya, sibyo? Hari n'ibindi numvishije, umugabo ugusuzuguza abo bavukana. Urumva, ibaze muramu wawe akagukubita, muramu wawe. Muramu wawe. Urumva ku gasuzuguro? Hey. Urumva, muramu wawe. Akagutunga ariko Akagukubita kubera iki? Oya, ibyo byose uvuga ni kwa kundi umugabo yaragusuzuguje famille, ntaguhaga. Ndetse n'uwo mugabo ntabwo aba akubashye, by the way, ntaba akubashye rwose. Mama na ntazi n'uwo mugabo uko ateye. Ibaze umugabo agasanga barumuna be Muri bari kurwana bari we, kuntuka. Bari kuntuka. Urumva, ntavuge. Agaceceka. Wamubwira ngo chéri, ngo ihangane. Ngo ihangane. None se urabona barumuna banjye, Hey, barumuna bawe, faya. Barumuna bawe Umuro wakwaka. akagukubitira umugore. Sha, umva nkubwire, wa mugabo we, nawe uri aho ngaho urarambitse Urarambitse. rwose. Tugusizaho. Ntacyo twokuvugaho, sibyo? Abantu uruzanya abana baje gupanga, ntibashaka kuba abana. Ntibashaka gutuza. Reka nkubwire, uzi ko uzibana na baramukazi bawe mu nzu, urumva, wasuka bagasukura. Aba ari nk'abake babahanganye mu nzu, ariko ibyo byose biterwa n'agasuzuguro musaza wabo yabahaye kubera gusuzugura. Wagura umwenda bakagura. Wasuka bagasukura, ibyo usutse bagashaka ngo n'abasuke ibimeze nkabyo. Wakwambara urukweto bagashaka ngo ahubwo mwambare izisa. Yego, urumva, mwambare izisa. Wakwambara umwenda, induru Mbese zikavuga, ni nko gupigana. umuriro ukaka. Ni nka bakeba. Bagahamagara Mbese. ba mama wabo ko mbese Atahora uhora yambara. wambara ibutabambika, umuriro Umva ayo ukaka. mashari. Urumva, ariko ibyo byose ubona biterwa n'agasuzuguro k'umugabo, Mbese kuko umugabo ni umutwe w'urugo, Mbese agomba Tesi, gufata mbese inshingano. umugabo najya mu myenda se? Oh, mu myenda gute se? Burya kugira ngo umuntu agusuzugure uri mu nzu mu wawe, bivana ku mugabo. Mbese ni ukuvuga ngo muramukazi wiwe, None se muramukazi wawe, mushiki mushiki w'umugabo. Ni nkuko bavuga murumuna wanje yaza agasuzugurira umugabo. Gute se? Ubu waza iwanjye, uje gupanga iwanjye, ukazisuzugura umugabo wawe? Gute se? Sinatinyuka. Impamvu utatinyuka ni iki? Nubwo naba narakubise. Mbese ibyo byo gusuka uri kuvuga, niba wasutse, muramukazi wawe agahita araza asana nawe. Abwiye musaza we Cyane. ati: "Bro, nanjye ndashaka Kandi amafaranga." nanjye ndashaka ibimeze kuriya. Yewe, mwacishe make abakobwa Ni mwe. ukuvuga ngo cyane cyane tuvuge kuba mabukwe turi kuvugaho, mugende mutoze abana ingeso nziza, kubera ko niba wiha gufata umukazana wawe nabi, ukagira ngo uri kumuhima, abana bawe nabo bazabibakorera. Yego, kuko ico ubiba nicyo uzasarura. Ntugire ngo uzafata gufata abana b'abandi nabi, ngo erega wowe noneho si Imana, Kandi ngo ngo noneho we byarahindutse ngo abawe gatesi. nibagerayo wabafate neza. Noneho ibintu byarahindutse, si nka keraga ngo uragiye ugiye mu matwi ngo bagusuzugure, ngo bagufate nabi bike. Ntabwo bikunda. Ntabwo Natwe bikunda. bakazana ubwo twashanye ku maso. Ni ukuvuga Uwo mugore yavuze ati: "Ubu ntibizongera." Ntabwo bishoboka. Ntabwo byakunda. Ntabwo byakunda. Kubera ko ni ukuvuga ngo hari igihe umuntu aza ari umwana mwiza, ariko akisanga muri famille, Igoye. ugasanga iramukanze, Bimugoye. ikaguhindura, ukaba mubi kandi utari Ibaze mubi. nyirabukwe, ibaze mabukwe ucunga wamishe, akaza akanura umwenda super, Ego we. ngo wamuhaye gift ngo Ngo yakoto. Yakoto we, ariko wa mukecuru we, Imana Imana ikubabarire. ikubabarire. Ibaze Urumva, icyo kintu. akawanura utanawamuhaye. Utamuhaye. Ngo ni uko wamuhaye koto, ngo Mbese wowe wambaye za ngo se super. Ngo baguha super wanyu, kuki mwambaye koto? Yewe, akikanura umwenda. mukecuru. Izina rya Yesu. Mugende mureke ibyo bintu. Imana ikubabarire. Ni ukuri, niba njye nabwira abakecuru, Pe. tugiye no kuja ku musozo, abakecuru bateye gutyo, Bagende bakizwe neza. bagende babanze bamenye ko amazi atari yayandi. Ibihe bya kera si byo Si byo by'ubu. by'ubu. Sibyo, mugende murye muri menge, mwitonde. Ibintu byarahindutse. Byarahindutse. Sibyo, abantu bagiye mu mico itandukanye, abantu bagiye bafata indi mico y'ahandi. Rero abantu bagende bitonde, Bagende bagende babane gake. neza. Niba umwana wawe agiye kubaka, mureke yubake, Yubake. ahubwo umuheshe umugisha. Kandi niba yumva umumabukwe, yumva bitazakunda, nafate inzu ku Cyane. ruhande. Aho kugira ngo wanduranye, aho kugira ngo uhore uhangana n'umukazana, isi bote. Intonganya. Sibyo? Ihora Kubera mu rugo. iki? N'umuhungu, niba bishoboka, fata akazu ku ruhande, ushiremo barumuna bawe, Na bashiki ushiremo bashiki bawe. bawe, niba ubona ari abantu badashobora guhuza n'umugore wawe. Yego, kuko abo bazi. Cyane. Ubashe ikibazo. Oya, bashobora kuba nawe atari kuba babi, n'uwo mukobwa nawe adashobotse, umukaza nawe adashobora kubana n'abo bantu. Urumva, kandi ntaba bana badakomye Badakomye amahembe. amahembe. Ntibishoboka, niba muri abamarayika. Mufate umushire mu nzu yiwe, umwitireho ku nzu yiwe ku ruhande, sibyo? Yego. Ariko kandi niba bidakunda bitewe n'ubushobozi abantu bafite, Babane ukavuga ngo amahoro. babane, wowe mugabo niwe ugomba gufata iya mbere kugira ngo uzane amahoro mu rugo rwawe. Yego, bicaze Reka baganire. utuntu two ku ruhande. Ubwo buturage bwo kuvuga ngo ukuraje kuganira ngo umugore umuhitsire ku ruhande. Mama wa mutware mu cyumba, Ntimunajanye ngo mugende ahandi uje kuhavuganira umugore wawe atari, sibyo? Ngo ejo mushiki wawe Kandi ganaye n'amatiku. Ni amatiku nyine. Guca amatiku ni ukuvugira muri salo hamwe. Niba mwagize ibibazo, nurumva, jya wicara muri salo, ubaze mama wawe ikibazo yagize n'abashiki bawe n'umugore wawe ari aho ngaho, mubirangize. Atari kuzuzuka ngo saa 11 ngo ujye kuko araguhamagara, ugiye kwereka kariya karagushaka. Muri kumwe mu nzu, ntitubujije ngo agende akuvugishe pe, ajya gushaka akubwire pe. Ariko umukecuru utagira amahimba w'umukirisitu ntaba muri ayo ngayo. Araza ati ndabona ibintu bitagenda. Uzi ko ahubwo umukecuru utagira amahimba aza anashaka n'umwana wo kumuganira, akamubwira ati icara tugane n'umugore wawe, wicara aha ngaha, akavuga ibyo akeneye kuvuga, akabivuga mu mahoro ya Yesu, kandi umuntu akabyumva neza. Urumva, naho mushiki we arashaka ikintu kugira ngo aguteranye, haba akantu akagenda akagupopamo amagambo hariya hirya, mama wawe akagenda akagapompa amagambo hariya hirya, umugore wawe nawe yaza ugasanga nawe yashavuye, yapfuye. Aho kugira ngo umwumve, kubera ko muvukana, wowe uzamuze akera mutuyeho wa mujinya, ntumuhaye n'umwanya ngo wumve ikibazo, kubera niwe wabigizemo uruhare. Urumva, niba ufite iyo responsabilité y'urwo rugo rwose, menya ko umanaginga abo bantu. Urumva, ubishyire mu mahoro, ushake kubaka amahoro mu rugo rwawe. Ntabwo ari uguhangana. Niba uri umupapa, reka gusuzuguza umugore wawe abantu bo mu nzu, barumuna bawe, genda umwubahishe mu rugo, mu muryango washatsemo, umukundisha umuryango washatsemo. Ntabwo umugore azazana urwo rukundo, nawe ubwawe ntabwo wamweretse. Ntabwo wamweretse, utamukundishije famille. Urumva, niba ufite abana mu nzu, uzanye abakobwa batanu mu nzu, uzanye bashiki bawe bane, uzanye bashiki bawe babiri, Ntabwo baje kuruhuka, ntabwo baje muri hoteli. Bagomba kuza bagafatanya n'umugore wawe. Ntabwo umugore wawe ari umukozi. Ntabwo ari umukozi mu rugo. Iki gihe ntabwo ari icya kera bashakaga abakazana bakaba abakozi, bagakora ibintu byose. Ubu hano ntabwo bikunda, sibyo? Niba ushaka kubaka, ubaka neza, twubahane twese mu nzu. Umugore wawe yubahe ba nyirabukwe n'abaramukazi be, ariko nabo banyubahe, sibyo? Mwubahane mwese, mugire urukundo mu nzu. Apana kuzana abantu ukaza ushaka kubagonganisha, bakazahora mu nduru, nkaho mu ntambara nka ba jetiri. Urumva, none se niba muramu wawe agera akagukubita, urumva bitagoye, urumva atari agasuzuguro. Rero bavandimwe ba mabukwe, ba mama batubyariye abagabo, sibyo? Mugende. Dore ni namwe muba muri n'abakuru, mufite inararibonye, mumaze igihe mufite experience mu ngo, nimutwereke umuco mwiza, mutubere ababyeyi, naho dukosheje mutugarure, ariko mureke kudukasa. Kandi mutugabanyirize neza. Niba nkoze ikintu n'umukazana wawe, wikumva ko naciye nk'amabere. Bifata nk'uko umwana wawe nawe yobikora, sibyo? Ureke kubigira inzika. Buriya mukazana numbwira kano, wumve ko nabikoze. Ndi umwana mu rugo. Ndi umwana mu rugo. Nawe ukaba umubyeyi. Sibyo? Noneho n'abakazana nabo, niba mama nyokobukwe akubwiye ikintu, nabyumve nk'umwuka mwiza nk'umubyeyi. Niba nyokobukwe avuze ati wenda yewe panga ino ntebe gutya, ntiwumve ngo karaza kugutegeka. Hano harajagaraye. Ariko ukabiterwa narangaje umuntu aba yakubwiye. Ariko abantu bagerageze guhuza kandi banasenge. Ni ukuri pe, banasenge, kuko ibyo byose bitegeka kuri kamere ni iya shitani. Kuko abantu basenga, hari ukuntu muzamubwira ati ariko umwuka akagira ati akagukomanga, ati nyamara hano hantu wakoze amakosa, akaba yaguhamagara akakubwira ati mama, nubwo twashwanye gutya, reka dusabane imbabazi, mukababarirana. Ariko umuntu ufite gahunda yo kubaka no kubakira umwana we, ba mabukwe. Mutwubakire mureke kudusenyera. Yego pe. Ntimutize umurindi Satani wo kugira ngo habe imbarutso yo kuvuga ngo umwana wawe asenye. Nta shema ryo kuvuga ngo umwana wawe yasenye. Rega nabo batureke natwe dukure mu rugo. Cane. Kandi ugire ko niba umwana yanashatswe, mumureke, aho uza ubanza umureberere, umureke nawe ubanza urebe ko nasi wazakura gute mu rugo. Azakura gute, azamenya ko Uzahora umutegekera kugeza ryari? Ntimuzabanaga iteka ryose, sibyo? Ni ukuri Abantu pe. bagerageze guhuza no kubana. Baze batubwire Imana ibahe umugisha babyumva. cyane. Abantu bandike muri comment, Turabakunda bagende cyane. Bagire inama uwo mubyeyi, n'abandi bagenda bavuga ibitekerezo Na ba byabo. mabukwe baze bandike muri Twese comment. tugende tungurana ibitekerezo. Murakoze Imana ibahe cyane. umugisha. Ciao, Ciao, ciao. ciao.